nongeye kubashimira abakunzi ba Ukwezi TV, shimira mwese mudukurikiye muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye cyangwa se mu Rwanda mu bice by'igihugu bitandukanye. Uyu munsi tugiye kuganira n'umuntu ufasha batandukanye cyane buriya banza afasha abadamu bagenzi be n'abakobwa nibo bakenera n'abapapa baraje cyane bakenera services z'ubwiza niko tubizi. Afasha abantu rero ibyo nakwita soins de beauté cyangwa se kubafasha muri service kugira ngo bagire uruhu rwiza, bagire umubiri mwiza. Namo navuze abakobwa n'abagore buriya rukuntu muramubona uko yambaye, abasilamu cyangwa se n'abakristo bavuga yuko ubwiza bw'abadamu burya ukuntu Imana yabagize umwihariko. Afasha n'abantu bafite ibibazo by'uruhu, afite imashini akoresha, afite ujyana amatanga, afite ibijyanye n'amavuta y'uruhu, ariko ibyo mvuze bishobora kuba ari bikereka ndeke atwibwire. Nitwa Salama, niryo bakunda kuza, irindi bazi Ange boutique, Ange spa na massage. Dukora ibijyanye n'uruhu, dusuzuma uruhu tukamenya ibijyanye n'amavuta uruhu rw'umuntu rukenera, tukakora massage y'uruhu ya body no mu maso ndetse no mu birenge. Tucuruza n'amavuta ajyanye ari za vitamine z'amoko atandukanye, vitamine A, vitamine C, vitamine H y'imisatsi, za biotine, amavuta y'ibimera avura akuza imisatsi, avura uruhara. Dufite amavuta avura uruhu cyangwa arugira neza, ku buryo umuntu ukoresha amavuta yacu rwose umwe tuba twizeye ko azana nka 20 kubera ko nyine ubwiza bwabyo. Bantu bafite uruhu rukomeye rwananiranye, ababebe bafite ikibazo cy'uruhu cyane amarerishi, hari nk'igihe babyarwa nk'ababyeyi bafite za sinezite, kenshi usanga abo bana bavukana uruhu rubi rwose, kamusiga amavuta yose bikazarangira kubitanye n'umuntu atuzajye kwa Salama. Reka kugira ngo wenda bize kugaragara neza kurushaho, tugiye gukora demonstration utwereke uburyo, kuko nabonye ufite n'imashini zitandukanye, twereke uko zikora, uburyo zikoresha ndetse n'icyo zifasha abantu mu ngeri zitandukanye, services zazo cyo uko zigenda zitandukana ndetse n'ibyo zigenda zikora kugira ngo ufashe abantu mu buryo butandukanye. Imashini ikintu cyayo ikora irasitiminga, no kuvuga ngo ikuramo imyanda mu ruhu, gutuma uruhu rucya, igakuraho icyo bita ama dead skin cells cyangwa ama cellule morte, ni nk'imbyiro, kuraho imbyiro, igatuma amavuta ari mu ruhu yazibye pores ayaga, noneho bigatuma noneho uruhu umubiri wongera gukireya iyo bita collagen, hormone yitwa collagen ituma uruhu rudasaza, ituma n'amatashe n'uburwayi ibiheri, inkovu zigahita zikira. Nicyo ikora. Ukuvuga ngo akenshi tuyishyira ku bantu bakeneye kugira uruhu rwa imyanda yashizeho, bakeneye ko uruhu rwabo runyerera, nk'abantu barwaye ibiheri tuyibashyiramo kugira ngo ibinure biyage, noneho amavuta abashe kuba yava avemo, noneho uruhu rubashe gusukirita ayandi meza. Wenda watwereka nyine uri kubikora uburyo umufasha bwo gutyo. Ndakubona imashini nyuma yuko amazi ari kubira, ibintu by'amafaperi biri kumugeraho cyangwa se by'umwuka, nibimara kumugeraho urakora iki? Ni ukuvuga ngo hano muri aya mazi banashyizemo umuti, hari izo bita essential oils, hari nka rose oil. Rose ni ururabo rwitwa rose, ni rwiza cyane kuko rutuma rurufasha nyine rwica izo mikorobe, rugatuma n'uruhu inkovu ziri ku ruhu zishiramo. Dushyiramo na lavender oil, nayo lavender ifasha uruhu nyine inkovu, amabakteri, ni antibacteri, ikaba na antifungus, ivura izo za fungus zigapfa mikorobe. Justement ruho bifasha ngo iyo myanda, ayo mazi, iyo myanda irasohoka, ayo mavuta y'uruhu arayonga, agasohoka, za pore zigafunguka, twatwobo tw'uruhu nizo bita pore, zigafunguka. Noneho zamara gufunguka, noneho ya mazi afite ubushyuhe agahita yinjira muri pores, noneho za mikorobe zose ziri muri twatwobo zigapfa. Kuvuga ngo bituma uruhu rubasha gutangira kongera gukora bundi bushyashya, rwiyuburura, ruba ari rwiza, ruracya, inkovu zikavaho, ibiheri bikuma, hanyuma n'abantu bafite amatashe akavaho.
nta bundi buryo avaho, bivaho kubera ko bihita bifasha wa musemburo nakubwiraga witwa collagene wo mu ruhu uratangira ukiyuburura, uratangira ugakora kuvuga ngo iyo uruhu ruzibye kubera izo dead skin mbese imbyiro, kubera ko isabune ntabwo ikuraho imbyiro zo mu maso, kubera ko uruganda rukora amavuta arinda uruhu iba mu maso yitwa glande seboreike, ibyara rero ikinure, icyo kinure rero ntabwo isabune gikuraho. Nk'iyo ufite hormone nyinshi iyo bita donc imisemburo myinshi, amavuta iyo glande seboreike ifonctiona cyane, bituma nyine uruhu umubiri usohora amavuta menshi noneho akagenda agafata ku ruhu bikabyara imbyiro dead skin. Dead skin rero niyo mpamvu uzabona abantu barwaye ibiheri, akenshi umuntu yaga uruhu arwara ibiheri, akenshi iyo uruhu ruyaga ni ukuvuga ngo imisemburo umubiri wawe uba usohora iyo glande seboreike ibisohora amavuta menshi, noneho aragenda aba ameze nk'urugimba abafashe, aragenda agafunga twa twobo twawe tw'uruhu, yamara gufunga utwobo tw'uruhu noneho bigakubitana na pusiyeri, imyanda, ivumbi, imvuvu zo mu mutwe, y'amazi, ubucafu, ugahita urwara ibiheri. Ni kuri umuntu arwara ibiheri. Umuntu yakwibaza ngo hari igihe umuntu arwara ibiheri mu maso nibyo bibangama cyane, ariko igihe usanga ushobora kuba ufite no ku maboko cyangwa ahandi hantu, ubwo naho ushobora kuhakorera izo soin naho bikavaho. Izo soin ni ukuvuga ngo dufite za masike tubaha, iyo masike ikintu ikora iragenda nyine iga cleaninga pores, utwo twobo tw'uruhu, uko agenda asiga hakuba twa twobo turagenda donc tugafunguka, twamara gufunguka ya myanda ikuma, bya bivuta bisa na bibi byanduye bigahita byuma bigapfa. Iyo masike niki bikoraho, kuvuga ngo nibi nawe no mu gatuza nyine nuko turi kuri kamera, ariko atari kuri kamera umukuraho hose nyine ukahasitiminga akabira ibyuya, warangiza ukamumasa icyo bita scrub, ukakora scrub, yamara gukora scrub ukamuhanagura nyine agahita amererwa neza. Nko mu minsi donc nuvuga tubikora rimwe mu cyumweru, iyo akoze séance 3 ibiheri biba byakize. Umuntu yakwibaza ngo nabonye hari n'amaproduit ucuruza n'ubundi uvuga ko afasha uruhu, nuvuga ko nyuma yo kumukorera izi soin hari n'amavuta umuha wenda azajya yisiga atuma akomeza kugira uruhu rwiza? Yego, kuvuga ngo iyo maze kumukorera nk'iswe ntabwo ari byiza ko ahita yongera agakoresha andi mavuta atajyanye na rwa ruhu, kubera ko n'ubundi ikibazo ubu turi ku biheri n'uruhu ruyaga, uruhu rw'amavuta menshi, ukuvuga ngo afite uruhu rw'amavuta menshi ifoke yisiga amavuta atarimo oils, ni ukuvuga ngo amavuta atarimo urugimbo za fats, kandi amavuta menshi akozwemo aba arimo za fats, bituma rero rwa rugimbo ya za fats ziri muri aya mavuta zihura na fats afite mu ruhu rwe, za sebum nakubwiraga sebum, bikatuma uruhu rwe none bya bifuta byongera bikaba byinshi bikaziba ya miyobo y'uruhu. Mu amavuta ari approprié ajyanye n'abantu bafite uruhu ruyaga, ku buryo inkovu ibiheri rukomeza kuba rwiza, rukirejeresa, agakomeza akaba neza. Wenda tukiri ku mavuta, nabonye amavuta y'ubwoko bwinshi, hari ushobora kuza wenda akeneye amavuta gusa, kuko ngira gashobora kuba hari icyo yafasha abantu, atari ngombwa wenda ko yakeneye serivisi bitewe wenda yuko ikibazo afite kimeze. Amavuta ufite wenda wayatubwira muri make ari mu byiciro bimeze gute, yafasha abantu bameze gute? Urakoze. Amavuta yanjye ni ibimera. First of all, amavuta yanjye ni ibimera. Nahisemo gukora umushinga w'amavuta y'ibimera kuko ari nabyo nize, ndi umunaturopathe uvuza ibimera. Kuvuga ngo amavuta yanjye nyakura hanze, ntabwo turagera muri iyo tekinoloji yo gufata ibimera bakabikuramo oils, amavuta, ariko hanze mu Buhinde, mu Bushinwa, Dubai birahari. Kuvuga ngo amavuta yanjye ndayafite ajyanye na buri ruhu. Gwe nk'urugero shingiye kuri cases nkunda kubona, ni ukuvuga ngo abantu nkunda kubona hari nk'abantu bagira ikibazo cy'amavitamine ku ruhu, cyane cyane vitamine E, bakagira nka carence ya vitamine E. Akenshi usanga vitamine E irinda uruhu kubabuka, ituma n'uruhu rwiyuburura, kwa kundi nyine ukaraba ukabona uruhu ruri kugenda rumera neza. Hari abantu rero usanga yarahindutse, ugasanga yarivutse ari inzobe, akuze ari inzobe, ariko yagira mu myaka ya 40
30 n'ingahe atangiye uruhu rutangiye guhindana, atangiye kuba igikara, akagerageza amavuta yose akanga. Ariko iyo yaje ngewe mureba uruhu nkamenya icyo ngomba kumuha. Kenshi usanga afite ikibazo cya vitamine E, kuvuga ngo muha amavuta y'ibimera akungahaye muri iyo vitamine E. Hari n'igihe aba akeneye amavuta y'ibimera gusa, yakoresha amavuta ariyo yose, ni ukuvuga ngo ari cosmetique bikanga. Icyo gihe aba akeneye amavuta y'ibimera, nkamuha za uwire, mfite kokombure, mfite huile d'argan, iyo ni anti-age abantu benshi bamaze kuyimenya mu Rwanda. Mfite beurre de karité, mfite coconut, ariko n'ubundi biterwa n'uruhu. Umuntu ufite ibiheri aba afite amavuta akwiye kwisiga. Umuntu ufite uruhu rw'umweru, umuntu uhora wagira ngo uruhu rwe ni miruwari, ni indorerwamo, yakwisiga amavuta ugasanga ahubwo arushijeho kuma, abaye indorerwamo. Icyo gihe rero abakeneye urwo ruhu rwe baba rukeneye amavuta arimo urugimbu, fats nyinshi, ubwo nayo tuba tuyafite. Dufite amavitamine yose atandukanye. Dufite hari uruhu ruba rukeneye vitamine A, hari uruhu ruba rukeneye vitamine C, hari n'uruhu ruba rukeneye zose. Noneho vitamine A, beta carotene na vitamine C. Mani magambo ubwo utanga no bujyanama bitewe n'uko bimeze. Yego. Nk'ibyo uradusobanurira ibyo buri gukora ubwo ni biki? Kuvuga ngo iyi mashini ubwo twamustiminze yabize ibyuye, ubu ikigiye gukurikiraho ni ugukuramo amavuta ari mu ruhu rwe. Turakuramo aya mavuta yose ari mu ruhu. Kuvuga ngo kumebira agenda aza hanze. Amavuta yonga, yes. None wakiye mashini bikagenda. Ubwo iyi mashini irabinyunyuza. Bya biheri binini bitafundutse kubera imashini itabisiminze, akakarabikurura akabimaramo. Hari n'igihe usanga harimo cya giheri kinini, cya kindi usanga ari igiheri kinini, donc icyo bita clogged pores, usanga mbese kibyimbye kigatera n'umuriro. Urumva kirimo infection, mbese cyarabaye infecté. Kuvuga ngo aka kantu rero karafasha kakabikamura. Dufite n'indi donc zigiye zigira capacité. Uyu nguyu afite uduheri dutoya, aka nako uduheri dutoya. Dufite n'indi ibiheri binini, bya bindi binini bizana imyobo. Noneho iyi ngiyi imurinda no kuzazana wa mwobo, kubera ko cya kindi cyaje nk'ikibyimba iyo kimenetse kiba cyafunguye nka pore nk'esheshatu zose, zita zipfa zikaba imyobo. Niba abantu uzasanga bakize ibiheri ariko bafite ya myobo, barinze bayisazana bagifite imyobo ku ruhu. Ubwo rero kakarinda ya myobo kuba yazaho, kuvuga ngo afite rwa ruheri runini, ariko no kuvuga ngo kano karabikurura kagaprotejana ya myobo y'uruhu pole. Niyo mpamvu tubacishaho kano. Ubu abazagaruka ryari? Ni ukuvuga ngo dukora séance ni rimwe mu cyumweru. Umubare w'izo umuntu agomba gukora biterwa ubwo nuko biterwa n'ibiheri afite. Iyo afite ibiheri byinshi akora 2 mu cyumweru. Iyo afite uduheri dukeya akora rimwe mu cyumweru. Iyo nta biheri afite ashaka uruhu rwe rumera neza gusa, 2 mu kwezi karahagije, cyangwa rimwe mu kwezi. Donc n'umuntu wari wese si ngombwa umuntu w'ibiheri gusa, n'umuntu udafite ibiheri araza kugira ngo uruhu rwe turukirininge. Nakubwiye ko isabune tamaraho imyanda ku ruhu. Donc imbyiro kwa kundi umuntu yoga ahandi, nago mu maso imbyiro zimarwa n'isabune. Bisaba nyine izi soins nizo bita soins de beauté. Ubu iyo birangiye dushyiraho maske irangiye tukahanagura demakia, ubwo akaba ararangije. Iyi rero ikikora, iyi ngiyi ikuraho ya mabara yatewe no n'izuba, kwa kundi umuntu yababutse ku zuba, cyangwa abantu bafite cya kibazo cya vitamine E, cyangwa abantu uruhu rwabo rwamaze kuguba rwashiririye kugira ngo yongere asubirane uruhu rwe. Ubwo rero muri sa service umaze gukorera iriya soin ukurikizaho iyo mita nkurikizaho iyi bitewe n'ikibazo afite. Niba ari umuntu waje nyine afite icyo kibazo cyo kubabuka mu maso,
afite amabara mu maso cyangwa ku zuru no munsi y'amaso, tumushyiriraho iki kugira ngo wa musemburo collagen ukore, noneho uruhu rwiyuburure. Akenshi inkovu n'ubundi zimarwa no kwiyuburura. Hatazagira umuntu babeshya ndarabura abanyarwanda n'abandi bakaguha ikintu gitukuza ngo nibyo gikuraho inkovu, barakubeshya. Uretse kugenda nyine ikaburicinga ahantu igakuraho yatashe, ariko n'ubundi irongera agaruka, kubera ko yatashe iterwa n'izuba. N'ubundi barakiguha noneho kikakuraho nanone ya melanine yakagurinze rya zuba, noneho kigarutse kigaruka ari kibi kurushaho. Hari nk'abaza nyine bakambwira bati baduhaye amavuta akesha kugira ngo utashe ziveho, ariko ntago ari byiza. Gambo usanga we byarazambye bene ubu biba byarazambye kuko ashyiraho ibyo bitukuza bigakura bikagabanya ya melanine, noneho n'ubundi izuba niryo ritera aya mabara. Kandi melanine niyo imurinda rya zuba. Uko ayigabanya rero izuba ahubwo rirushaho, donc sinzi ukuntu nabyita, ahubwo arushaho nuko aba yiyongereyeho ikibazo ku kindi. Ntabwo amavuta atukuza cyangwa akesha ashobora gukuraho ibara. Tashe ikurwaho niyo vitamine nakubwiraga. Iki rero gikuraho amatashe gikoresheje gikangura ya collagen. Collagen rero nituma uruhu rwiyuburura. Reka tugaruke kuri iyi service nabwo wenda harimo soin nakita, harimo massage, harimo gukuramo iyo myanda mu ruhu no kugira ngo nyine umufashe umuntu agire uruhu rwiza. Abantu kenshi batinya ibi bintu bavuga bati ibi bintu rero birahenze. Hano we byifashe gute? Hano rero twebwe cyane cyane n'ubundi ngenda umuforomo, ndi umuforomokazi naranakuye nyine kwa muganga. Hari icyo batwigisha cyitwa deontologie médicale, donc ugomba gushyiramo yego business, ndi muri business, ariko buriya 90% ubumuntu. Donc kumva ko niba mvuye umuntu arakize, mafitiye icyizere ko uwo nzavura azakira akanzanira n'abandi n'abantu, kuvuga ngo nkazungukira muri abantu benshi. Ubwo no kuvuga ngo igiciro cyanjye ni make, ni 5,000. Ukurikije service nanga n'ibiciro biratandukanye cyane. Ubutaha waraza service ni machine kuyikoresha n'ubwo bujyana. Ibyo byose ni 5,000. Pour le moment turi muri ni nka discount ubu kugira ngo abantu banze mbavure. Kuko ubwa mbere nabanje juste ibintu byo kurya amavuta, nkavura abantu ibiheri, abantu benshi narabavuye ibiheri, amabara mu maso b'abantu hydroquinone zangije, bafite ya mabara za munsi y'amaso, abantu bafite bokejwe n'izuba, abantu bafite ibintu bitandukanye, bya bintu za nkovu ziza hano ku munwa, vitiligo, nagiye mbavura. Bafite ibimeme, ibihushi, ibishishi. Dufite abantu benshi muri Afurika bakoresha amavuta yo kwitukuza, ibi twita mukorogo. Ariko nyuma yamara kubona ko yibeshye cyangwa se wenda bamushutse akavuga ati ndifuza kuba nasubirana uruhu rwanjye, uwo muntu aricyo bamufasha? Ndabafasha cyane. Ni ukuvuga ngo n'abakiriya banjye bose ni nkabo. Kuvuga ngo iyo mvuye umwe ahita abwira undi kwa salama ajya kwa salama. Cyane cyane nk'aba bantu hydroquinone nyine yatwitse, ugasanga kuntu hagati y'intoki barahiye, mu birenge barahiye, ku matama barahiye. Amavuta yanjye abikuraho mu gihe gito gishoboka, kuko amavuta yanjye agizwe n'amavitamine anini, kandi agizwe n'amantibacteri, abantu barwaye ibishishi, abantu izuba ryishe. Ahangaha tugusanze rero ni mu isoko rya Nyarugenge cyangwa se Kigali City Market, ariko ni nini cyane. Turagira ngo umuntu ukurikiye ushobora kugira umugisha wo kubona service zawe akaba nawe hari icyo zamufasha ku buzima bwe, tubwire uturangire neza ndetse tubwire na contact mu buryo umuntu ugukeneye ashobora kukubona. Dukorera ni hano mu isoko rya Nyarugenge, umuryango muri ground floor, umuryango G45, turi iruhande neza ya banke Urwego. Uje wahita uhamagara, nabaha nimero zanjye za telefone 07 8 10 95 165 cyangwa se 07 82 53 81 35. Ariko dufite n'izindi service rero. Service yindi nababwira
ibintu bya massage nabyo turabikora. Dufite massage zo mu birenge, dufite amamashini nyine ukandagira mu birenge, abantu barwaye imitsi mu birenge, abantu bagenda bagatonekara, hari ukuntu munsi y'ibirenge umuntu agenda agatonekara munsi y'ibirenge, akenshi bari probleme y'amaraso adatembera neza. Hari nk'abantu usanga bafite ikibazo cy'umutwe ukabije udakira, kenshi usanga ari ikibazo cya circulation y'amaraso, amaraso abatagenda neza mu mubiri, cyangwa ari amatoxine. Ibyo byose tutanga ubujyanama. Ikindi dukora, dufite n'umunyu witwa Epsom salt tugurisha, ashyira mu mazi. Ndabwira nk'abantu barwaye amadiabete, hypertension, harimo abana bato baba barwaye bakunda kurwara iyo mitsi yo munsi y'ibirenge, gutonekara munsi y'ibirenge, imigongo, amaneri sciatique, ibyo byose turabafasha hano, turabavura bagakira. Ubwo wenda n'ufite ikibazo cy'uburwayi atabisobanukiwe, ngira ngo aguhamagaye wanamugira inama cyane n'ibintu yakoresha. Namubwiye ko ndi n'umuforomo, hari n'ibindi namugira inama aho kwa muganga yaje. Abantu benshi akenshi bazira kutamenya ahantu ubufasha, ahantu bakura ubufasha. Hanyuma ibi rero bikora gute? Iki gifasha abantu bafite donc abashaka ko amaraso yabatembera neza. Bya bindi nakubwiraga, ibirenge aratonekara ibirenge, ashobora kuba adatonekara ibirenge ariko afite isereri, akenshi burya umubiri wose uba mu birenge. Kubera ko rero turi mu gihe cya COVID-19, icyo bita body touching, kugira ngo umuntu yirinde COVID, twahisemo ubu ngubu muri iki gihe kudakora umuntu massage umukozeho, ahubwo duhitamo kuzajya tubakoresha n'ibikoresho. Nk'iyi irafasha ibirenge iyo bibyimbye, amaguru abyimbye irabibyimbura, amaraso adatembera neza, ahora arwaye umutwe, umugongo, iyi ngiyi irabikora byose. Umugongo agakira kwa kundi agenda kumva afite za cramp mu nda, umutwe, byose birakira. Kandi hari benshi bimaze kuvura. Ibi ngibi byo tubishyira ku bantu bafite ikibazo cyo kubyimba amaguru, abantu bakunda kugenda ahantu bakabyimba amaguru, cyangwa yaba yicaye akabyimba amaguru. Iki rero kirabafasha, irabikamura nyine, igatuma amaraso atembera neza. N'abantu barwara impyiko, imyijima, iki kirabafasha. N'undi usanga abarwara impyiko n'umwijima mu bimenyetso birimo no kubyimba amaguru. Kubyimba amaguru niyo ari igihe aba nawe ufite ariko atabyimbye amaguru, iki rero kirabivura. Kituma imyanda isohoka, iyo y'imyijima. Abantu barwaye impyiko akenshi babyimba amaguru kubera ko amazi n'amaraso bitabasha kwivangura, amazi adashobora gusohoka akinjira mu dutsi two mu nyama. Ubwo rero kino kirafasha, twa dutsi kadukamura, ikatuma amaraso atembera, noneho n'imyanda ikabasha kuba evacuwe, gasohoka. Ikindi dufite ndanasuzuma uruhu. Dufite ibikoresho mu mashini apima uruhu, kumenya uruhu niba rufite amavuta menshi, ndayagabanya mu kigero kingana gutya, nkanapima nkurikije na pourcentage. Imashini nyine iranyereka iti uyu muntu amaze kutaninga kuri nomo, rekeraho. Niba umuntu afite ikibazo cya moisturizing, amazi ye ari make ku ruhu, kuvuga ngo uruhu rugomba kuba balance. Abantu muzabona bafite uruhu rwiza nuko uruhu rwabo rukaba rutumagaye cyane, rukaba rutarimo amavuta menshi, rutarimo donc rurimo n'amazi ari ku rugero. Rugomba kuba rufite amazi ari ku rugero, ariyo moisturizing, cyangwa se rufite n'amavuta ari ku rugero. Amavuta yabaye menshi nibwo uzabona yazanye karabasasu ku ruhu, ukabona mu gahanga hirabuye, cyangwa ku matama hirabuye, cyangwa se yazanye ibiheri, cyangwa se arakarabye amara kwisiga puderi, yagera mu kanya gatoya gusa akahita yongera akayaga kamera nk'irindazi. Ubwo rero dufite imashini ipima, ibikoresho bipima, agahita amenya donc akamenya uruhu rwe niba ruri nomo. Yes, ibipimo ruriho, kugira ngo akomeze agire uruhu rwiza. Niko tubikora, turapima, ntabwo dushandikisha, turapima, dufite ibikoresho bipima. Salama rero, reka ngushimire ku mwanya wafashe ndetse n'ibisobanuro bitandukanye waduhaye. Navuga ngo ubwo abantu badukurikiye babona yuko uruhu rwabo wenda rwabananiye, cyangwa se badasobanukiwe amavuta bakoresha, cyangwa se serivisi izikora zo kugira ngo urusukure, bakaba bazikeneye nyine baguhamagara, hanyuma cyangwa se bakazana gukorera mu isoko rya Nyarugenge ukaba wabafasha.